Mimi nakwambia vérité, nanga umuntu mbeshya. Hacha Mungu, njye niko nkubwiye njye. Yakamwana. Yaka, merci. Oh yes, twongeye kubashimira mwese mukomeza gukurikirana The Jam Africa TV, by'umwihariko wowe udukurikirana mu biganiro byacu bya buri munsi. Kuri ubu ngubu tugiye kwakira icyamamare benshi cyane muzi cyane mu Rwanda, uwo nta wundi ni Yaka Mwana. Yaka Mwana duhuye n'ibibazo byinshi cyane. Yaka, bimeze gute? Ebana, mfite umujinya muri iyi minsi, munyitondere ko urareba nabi muri iyi minsi ndamuhitana njyewe. Utaranyica ndamwica. Mfite umujinya muri iyi minsi, mwa banyamakuru. Mimi nakwambia vérité, nanga umuntu mbeshya. Hacha Mungu, njye niko nkubwiye njye. Yaka Mwana. Yaka, merci.